Umuziki ni kimwe mu bintu bikunzwe cyane mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi muri rusange. Ibi byatumye n'abawukora bakundwa ndetse bakomeza no kwinjiza amafaranga menshi cyane, binyuze kuri social media platform zitandukanye, cyane cyane izicuruza umuziki twavuga nka YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify ndetse na Apple Music. Ibi bikaba bitumye muri ino video tugarutse kuri top 10 y'abahanzi bo mu Rwanda bafite amafaranga menshi cyane cyangwa se imitungo myinshi kurusha abandi. Kuko kugeza ubu hari ababarirwa imitungo ifite agaciro ka hejuru ya biliyoni. Nta kindi usabwa uretse kubana nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye, maze ukamenya neza abo bahanzi abo ari bo. Nk'ibisanzwe turaza guhera ku mwanya wa 10 tumanuka tujya ku mwanya wa mbere, aho tuza kuhasanga umuhanzi ufite amafaranga menshi cyane kurusha abandi bose tuzi mu Rwanda ndetse n'abo tuza kuba twabonye muri ino top 10. Nguhaye ikaze, reka dutangire ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga Mugisha Fred Robinson, tuzi ku izina rya Element L, tukaba tumuzi nk'umuhanzi akaba n'umuproducer ukomeye cyane. Yavutse ku itariki 26 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'ibihumbi 2000. Uyu akaba azwi cyane nk'umuhanzi akaba n'umuproducer ukomeye cyane, aho mu mwaka wa 2025 yaje kwegukana igihembo cya African Best Producer of the Year 2025. Ibi bigaragaza nk'umuproducer ukomeye cyane. Afite n'indirimbo zitandukanye zagiye zikundwa, by'umwihariko twavuga nk'iyitwa Foodetwa yakoranye na Bruce Melody ndetse na Ruskana, imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 33 ku miyoboro ya YouTube, kandi akaba umwe mu bakurikirwa cyane. Uyu akaba afite imitungo myinshi cyane ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye, uretse kuba ari umuhanzi akaba n'umuproducer, afite na business ndetse n'amakampani yamamariza amwishyura amafaranga atari make. Kugeza ubu afite imitungo ibarirwa hejuru y'agaciro ka miliyoni 500. Urumva ko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Element L aza kugaragara kuri umwanya wa 10 w'abahanzi bo mu Rwanda bafite amafaranga menshi cyane kurusha abandi. Ku mwanya wa 9 turasanga Nemeye Platini, wamenyekanye ku izina rya Platini P. Tukaba tumuzi nk'umuhanzi ukomeye cyane, nawe akaba afite amafaranga cyangwa se imitungo myinshi cyane, akaba yaje kugaragara kuri uyu mwanya wa 9. Nyuma yo kuva mu itsinda rya Dream Boys, yatangiye ubucuruzi abyitaho cyane kuko yakoragamo amafaranga menshi cyane. Akomeza kwamamariza ndetse no kugirana amasezerano akomeye na kampani zitandukanye ndetse no gukora ibitaramo byinshi, byaba ibyo ku giti cye cyangwa se ibyo atumirwamo. Ibi byatumye akomeza kwinjiza amafaranga menshi cyane. Ubu akaba afite imitungo cyangwa se ibikorwa bibarirwa hejuru y'agaciro ka miliyoni 620 z'amafaranga y'u Rwanda. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Nemeye Platini cyangwa se Platini P aza kugaragara kuri umwanya wa 9. Dukomeje ku mwanya wa 8 turahasanga Gatsinzi Emery, wamamaye ku izina rya Riderman Riderzo. Uyu akaba ari umuraperi ukomeye cyane, akaba yaragiye akora indirimbo nyinshi cyane zigakundwa, by'umwihariko twavuga nk'iyitwa Wacitse Vuba yakoranye na Bruce Melody. Uyu ni umwami wa hip hop mu Rwanda, akaba afite n'inzu y'umuziki yitwa Ibisumizi. Akaba umwe mu bafite imitungo ikomeye cyane, haba inzu ndetse n'imodoka zigezweho, bitewe n'uko yinjiza amafaranga menshi cyane aturuka mu bitaramo ndetse n'ubucuruzi akora butandukanye. Uyu akaba abarirwa amafaranga cyangwa se imitungo ifite agaciro kari hejuru ya miliyoni 670. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Riderman aza kugaragara kuri umwanya wa 8. Dukomeje ku mwanya wa 7 turasanga Dr Muyombo Thomas, wamamaye ku izina rya Tom Close. Uyu akaba ari umuhanzi ukomeye cyane, akaba ari nawe muhanzi wabimburiye abandi cyangwa se wabaye uwa mbere mu kwegukana igihembo cya Primus Guma Guma Superstar, kuko yaje kucyegukana ku nshuro ya mbere mu mwaka wa 2011. Uyu agafatwa nk'umuhanzi ukomeye cyane. Uretse kuba ari umuhanzi, ni n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amaraso. Urumva yuko yinjiza amafaranga menshi cyane aturutse mu buhanzi ndetse no kuba ari umuganga ukomeye cyane. Uyu nawe akaba afite imitungo ifite agaciro kari hejuru cyane, kuko kugeza ubu abarirwa imitungo ifite agaciro kari hejuru ya miliyoni 800. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Dr Muyombo Thomas, benshi tuzi no ku izina rya Tom Close, aza kugaragara kuri uyu mwanya wa 7. Dukomeje tugiye ku mwanya wa 6, aho tuhasanga umuhanzikazi witwa Ingabire Jeanne d'Arc. Yamenyekanye ku izina rya Butera Knowless. Uyu ni umuhanzikazi ukomeye cyane, kuko ni umwe mu bishyurwa amafaranga menshi cyane mu bitaramo, haba ibye ku giti cye ndetse n'ibyo atumirwamo. Uyu kandi akaba afitanye amasezerano yo kwamamariza ibigo bikomeye cyane by'itumanaho ndetse n'amabanki. Uyu kandi akaba afite label ye yitwa Kina Music, afashirizamo abahanzi ndetse n'abandi mu kuzamura impano zabo mu muziki, kandi akaba afite n'abandi bahanzi amanaginga. Ibi bituma yinjiza amafaranga menshi cyane,
kugeza ubu abarirwa agaciro kari hejuru ya miliyoni 850. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Butera Knowless nawe aza kugaragara kuri uyu mwanya wa gatandatu nk'umuhanzikazi ukize cyane kurusha abandi mu Rwanda. Tugiye kujya muri top 5 cyangwa se mu bahanzi batanu ba mbere bafite amafaranga menshi cyane kurusha abandi mu Rwanda. Ese uratekereza ari nde uri buze kugaragara ku mwanya wa mbere? Tubwire muri comment. Kwibutsa niba utarakora subscribe, uyu ni umwanya wo kubikora, fata amasegonda 5 gusa ubikore maze ufungure n'inzogera kugira ngo utazacikwa na updates z'ubutaha. Dukomeje ku mwanya wa gatanu turasanga umuhanzi witwa Ruhumuriza James, abenshi tumuzi ku izina rya King James. Uyu akaba ari umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda, akaba afite ibikorwa byinshi bimwinjiza amafaranga, kuko kugeza ubu afite supermarket imwinjiza amafaranga menshi cyane acuruza ibijyanye no kurya. Uyu King James akaba yinjiza amafaranga menshi cyane haba mu bitaramo ndetse n'ibindi bitandukanye, kuko kugeza ubu ngubu ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane mu Rwanda. Akaba afite imitungo y'urwejeho agaciro ka miliyoni 900. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye King James nawe aza kugaragara kuri uyu mwanya wa gatanu. Dukomeje tugiye kujya ku mwanya wa kane, aho tuhasanga umuhanzi witwa Mugisha Benjamin, yamenyekanye ku izina rya The Ben cyangwa se Tiger B, one of kind bitewe n'uko wowe umwita. Uyu akaba afite izina rikomeye cyane mu Rwanda, muri Afurika ndetse no hanze, kuko ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane kandi yagiye akorana n'ibindi byamamare bizwi cyane mu muziki. Twavuga nka Diamond Platnumz, umuhanzi w'umunyatanzania ukurikirwa cyane ku rubuga rwa YouTube, aho bakoranye indirimbo yitwa Why, ikaba imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 28. Uyu akaba umwe mu binjiza amafaranga menshi cyane biturutse mu bucuruzi ndetse no mu bitaramo byinshi agenda atumirwamo ndetse n'ibyo ategura ku giti cye. Akaba afitanye n'amasezerano y'ubucuruzi nka Tecno Mobile ndetse n'izindi nganda zitandukanye. Akaba yaje kugaragara kuri uyu mwanya wa kane bitewe n'uko afite imitungo cyangwa se amafaranga n'ibintu bibarirwa hejuru y'agaciro ka miliyoni 980. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye uyu The Ben, Mugisha Benjamin cyangwa se Tiger B agaragara kuri umwanya wa kane w'abahanzi bafite amafaranga menshi cyane kurusha abandi mu Rwanda. Dukomeje tugiye ku mwanya wa gatatu, aho tuhasanga umuhanzi witwa Meddy. Uyu ni umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda, muri Afurika ndetse no hanze, kuko kugeza ubu niwe muhanzi wenyine wabashije kugira indirimbo yarebwe cyangwa se yagize views zirengeje miliyoni 100, kuko kugeza ubu afite indirimbo yitwa Slowly maze kurebwa n'abarenga miliyoni 133 ku muyoboro wa YouTube, kandi akaba umwe mu bakurikirwa cyane kuko agaragara ku mwanya wa kabiri hakurikirwa n'abarenga miliyoni 1,470. Urumva yuko ari abasubscribers benshi cyane. Ibi byatumye agenda yinjiza amafaranga menshi cyane, akomeza kumenyekana, akaba agenda akora ibitaramo byinshi bimwinjiza amafaranga menshi, byaba ibyo ategura ku giti cye ndetse n'ibyo atumirwamo haba mu Rwanda ndetse no hanze, kuko ni icyamamare gikomeye cyane. Akaba afite n'andi makampani atandukanye agenda yamamariza, yaba ay'ubucuruzi cyangwa se akora ibikoresho bijyanye n'itumanaho. Uyu akaba afite imitungo cyangwa se amafaranga abarirwa hejuru y'agaciro ka biliyoni 1.2. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Meddy nawe aza kugaragara kuri uyu mwanya wa gatatu. Dukomeje ku mwanya wa kabiri turasanga umuhanzi witwa Itayiwacu Blaise, wamenyekanye ku izina rya Bruce Melody, Munyakazi, Yuhu, 001 ndetse n'Igitangaza. Uyu akaba ari umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda, akaba umwe mu bashimirwa cyane bitewe n'uko yazamuye abahanzi bakomeye cyane mu Rwanda. Twavuga nka Juno Kizigenza, aho yaje no kuririmba mu ndirimbo yise Nightmare, aho yagize ati Munyakazi yazanye icyana, ati numvaga ko nanjye nzahomba. Siwe gusa kuko yafashije na Roskana, Element ndetse na Chris Easy, akaba ari abahanzi bakomeye cyane mu Rwanda, bakaba baragiye bamushimira cyane bitewe n'uko yakoze ibitangaza, kuko nawe gikunze kubyivugira ko ari Munyakazi. Akaba umwe mu bakurikirwa cyane ku rubuga rwa YouTube, kugeza ubu ari gukurikirwa n'abarenga miliyoni 1,020,000. Urumva yuko ari abasubscribers benshi cyane. Uyu nawe akaba yinjiza amafaranga menshi cyane, haba mu bitaramo bye ategura ku giti cye ndetse n'ibyo atumirwamo. Si ibyo gusa kuko afite amasezerano y'ubucuruzi n'ibigo bikomeye cyane, birimo uruganda rwa Food Bundles, Primus ndetse n'ibindi bigo by'imikino y'amahirwe. Urumva yuko uyu Bruce Melody ari umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda ndetse no hanze, akaba agenda yinjiza amafaranga menshi cyane, kuko kugeza ubu afite imitungo ibarirwa hejuru y'agaciro ka biliyoni 1.6. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye Itayiwacu Blaise cyangwa se Bruce Melody agaragara kuri uyu mwanya wa kabiri w'abahanzi bafite amafaranga menshi cyane kurusha abandi mu Rwanda. Uyu kandi akaba umwe mu bafite
imodoka zihenze cyane ndetse n'inzu, kuko afite imodoka ya Brabus ibarwajeho agaciro ka miliyoni 200, urumva yuko ari umukire cyane. Tugiye kujya ku mwanya wa mbere. Se ku mwanya wa mbere uratekereza turi buhasange uwuhe muhanzi? Tubwire muri comment niba utaramwumva. Kwibutsa niba ari ubwa mbere cyangwa se wari usanzwe kuri umuyoboro wacu wa YouTube, wakora subscribe ugafungura n'inzogera kugira ngo utazacikwa na update z'ubutaha. Iyo ari video wifuza tubwira muri comment. Nawe uraza kutubwira uburyo wabonye ino video, utubwire umuhanzi wagutunguye ndetse n'umuhanzi watekerezaga cyangwa se wari wizeye ko yagaragara muri iyi top 10 y'abahanzi bafite imitungo cyangwa se amafaranga menshi cyane kurusha abandi mu Rwanda. Dukomeje ku mwanya wa mbere turasanga umuhanzi witwa Israel Mbonyi. Uyu ni umuhanzi ukomeye cyane wamenyekanye mu njyana ya gospel, aho aririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Uyu kandi akaba ari we muhanzi wa mbere cyangwa se umusitari wa mbere mu Rwanda ukurikirwa n'abantu benshi cyane ku rubuga rwa YouTube, kuko kugeza ubu akurikirwa n'abarenga miliyoni 2,280. Urumva yuko ari abasubscribers benshi cyane, akaba afite indirimbo nyinshi zagiye zikundwa, by'umwihariko twavuga nk'indirimbo yitwa Ni Nasir imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 96 ku miyoboro wa YouTube. Urumva yuko ari views nyinshi cyane, bikaba byaratumye agenda yinjiza amafaranga menshi cyane, kandi akaba umwe mu bishyurwa amafaranga menshi mu bitaramo, byaba ibyo ategura ndetse n'ibyo atumirwamo bitandukanye. Bikaba byatumye aza kugaragara kuri uyu mwanya wa mbere, bitewe n'uko afite imitungo cyangwa se amafaranga n'ibikorwa bibarirwa hejuru y'agaciro ka biliyoni 2. Urumva yuko ari amafaranga menshi cyane, bikaba byatumye uyu Israel Mbonyi aza kugaragara kuri uyu mwanya wa mbere. Wowe twanyuma ino video, nizeye ko wakoze subscribe ugafungura n'inzogera kugira ngo utazacikwa na update z'ubutaha. Like na share ni ingenzi kugira ngo n'abandi babone amahirwe yo kumenya update tunyuza kuri umuyoboro wacu wa YouTube. Nimba ari video wifuza tubwire muri comment, ndetse utubwire n'uburyo wabonye ino video, utubwire umuhanzi wagaragaye muri top 10 wagutunguye, cyangwa se uwo wari wizeye cyangwa se wakekaga ko yagaragaramo atagaragayemo, ndetse tubwire n'uwari kugaragara ku mwanya wa mbere. Nawe utaha mu yindi video nziza.